Kristo ashimwe bwo kubw'Imana turabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Imana ibahumugisha. Twavuga ngo nishimwe kuba twongeye kubonana. Iyo haciyeho icyumweru kiba ari kirekire. Munyemerere rero uyu mwanya tugiye kubanza dusenga Imana kugira ngo twinjire mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Mwami Yesu, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye neza yawe, tugushimiye urukundo rwawe. Nyemerera uyu mwanya abagiye kudukurikirana ku ijambo ryawe muri iki kiganiro, unyemerere iki kiganiro kigeraho kibakura, kigire naho kibajyana, byatuye nk'umukozi wawe mu izina rya Yesu. Amen. Bwoko bw'Imana rero, turabashuhuje. Hano kuri Channel Ijwi TV, ye umuyobozi wa gahunda muri kumwe na Apotre Uyisenga Elisa, ariko hano dufite abatumirwa bacu. Reka dusabe umutumirwa wo kuri mikoro yacu ya mbere adusuhuze. Ni karibu. Murakoze. Nitwa Pasteri Etienne Mudacumura, nkaba ndi umukozi w'Imana mu itorero Hanze zo mu Rwanda, nkaba nkorera muri aka karere ka Bugesera. Umucumba wacu, umutumirwa wacu uyu munsi, Imana imuhe umugisha. Dufite undi mutumirwa uri kuri mikoro ya kabiri, nawe reka tumwakire adusuhuze. Murakoze. Yesu nashimwe. Nitwa Ndizeye Emmanuel, ndi umukristo mu itorero Believers Ministries. Murakoze, Imana imuhe umugisha. Amen. Abatumirwa bacu rero turabakiriye, n'ikaze mu nzu y'Imana. Studio n'ikaze, Imana iduhana umugisha. Reka rero twakire ijambo ry'Imana rigiye kudubumburira cyangwa se ritangiza ikiganiro cyacu. Dusanga mu mubwiriza igice cya 12, umurongo waho wa 14. Haravuga ngo kuko Imana izazana umurimo wose mu rubanza. Imana ishimwe. Umurimo wose uzaza mu rubanza. Reka dukurikire ikiganiro tugiye kugezwaho n'umushumba uri kuri mikoro ya mbere. Ni karibu. Murakoze cyane. Intego y'ijambo ryacu ry'uyu munsi rirekeza ku rubanza Imana izacira abaremwe bose, uhereye ku woroheje ukageza ku ukomeye. Reka turebe muri Zaburi ya 50 kugira ngo tubashe kumva iby'urwo rubanza uko ruzaba ruteye. Imana y'imbaraga nyinshi, Imana rurema, Uwiteka aravuze, yahamagaye isi uhereye aho izuba rirasira ukageza aho rirengera, kuri Siyoni aho ubwiza butagira inenge niho Imana irabagiranira. Imana yacu izaza ye guceceka, imbere yayo umuriro uzakongora, umuyaga w'ishuheri uzayigota. N'isi nayo izahamagara ijuru ryo hejuru n'isi nayo kugira ngo icire ubwoko bwayo urubanza. Ati mu nterane z'abakunzi banjye basezeranishiye nanjye isezerano ibitambo, ijuru rizavuga gukiranuka kwayo kuko Imana ubwayo ari umucamanza. Amen. Bene data, nshuti z'umusaraba, bigaragara neza ko Imana ari umucamanza kandi niyo yashyizeho imfatiro z'isi ndetse n'iz'ijuru. Niyo mpamvu abaremwe bose bazaboneka imbere yayo ikababaza ibikwiranye n'imirimo bakoze bakiri muri ubu bugingo. Ducunguje uburyo umwete turebe mu rwandiko rwanditswe na Yuda, ni igice cya mbere. Kandi ni Sodomu, umurongo wa 7, ngo kandi ni Sodomu ni Gomora n'imidugudu yari ihereranye naho, kuko abaho nabo bitanze bakiha ubusambanyi no kwendana mu buryo imibiri itaremewe. Iyo midugudu yashyiriweho kuba akabarore ihanwa n'umuriro utazima
uko niko na babandi barosi bonona imibiri yabo bagasuzugura gutegekwa bagatuka abanyacyubahiro. Nyamara Mikayire ariwe malayika ukomeye ubwo yatonganaga na Satani ajya impaka nawe kubw'intumbi ya Mose ntiyahangaye kumucira urubanza amuvuma ahubwo yaramubwiye ati umwami Imana iguhane. Ariko abo bantu batuka ibyo batazi ndetse n'ibyo bazi babwirijwe na kamere yabo barabyiyononesha nk'inyamaswa zitagira ubwenge bazabona ishyano kuko bagendeye mu nzira ya Kayini bagahomboka birukanka batirinda bakiroha mu cyaha cy'abaramu bohejwe n'ibiguzi bakarimbukira mu bugome bwa Kora. Izina ry'Imana yacu rihabwa icyubahiro. Amen. Bene data, turabona ko Imana izazana ikintu cyose abana b'abantu bakoze mu rubanza. Umuntu wese azacirwa urubanza rukwiranye n'imirimo yakoze. Wambaza ngo ese urubanza rwatangiye ryari? Usome neza ibyanditswe byera urasanga isi ya mbere yararimbuwe n'icyaha kuko abantu bo mu isi ya mbere bihaye gukora ibyaha bitandukanye n'iby'imibiri yaremewe bituma Imana irimbura iyo si irokora Nowa wagiraga umwete gutakambira abantu bari batuye mu isi kugeza igihe Imana yamwihishuriye amubwira ngo nagende abazi nkuge. Abazi nkuge iba ubuhungiro bwabo mu isi ya mbere. Icyo gihe tubona ko habonetse umuntu witwa Enoki wakiranutse muri iyo si. Dutambutse tubona undi muntu witwa Yobu Imana yageragereshije yahaye kugeragezwa Satani yamusabye. Ariko ku iherezo rye yaravuze ngo Uwiteka uncire urubanza kugira ngo ndebe ibyo naba narakoze bidakwiriye nabiheka nkabyikorera bikambera umutwaro ukomeye kuko naba narirengagije umwami wanjye. Kongera kubona umukozi w'Imana Aburahamu uko yaririraga abari mu isi agataka kubwo gukiranirwa kwabonekaga mu baremwe ndetse atakambiye Sodomu na Gomora ubwo bari barihaye gukora iby'Uwiteka yanga arabaza ngo ese mwami ese habonetse abantu 50 wabarimbura? Imana yavuga ngo ntabwo nabarimbura. Habonetse se 30 wabarimbura? Uwiteka avuga ati ntabwo nabarimbura. 20 se? Uwiteka ati ntabwo nabarimbura. Dukomeje kureba amateka y'ibyanditswe byera kuko nitwegwe byandikiwe tubona aho Aburahamu yagiye gutamba igitambo Imana imuhishurira ko ubwoko bwayo buzajyanwa mu gihugu cy'amahanga kubwo gukiranirwa kw'ayo mahanga Uwiteka akabacira urubanza ubwo bwami kabucira Uwiteka. Niko byagenze ubwo bageraga ku nyanja itukura bakurikiye ubwoko bw'Imana bazi ko bari bufate mpiri. Imana yakoze igikomeye itandukanye inyanja barambuka ariko babandi bahanira muri ya nyanja umwuzure w'inyanja urabatwikira. Nabo muri iyi minsi itorero ry'Imana ntabwo bizaciraho nibagumya kwirengagiza gutakamba kw'ababasengera ubutumwa bwiza barabubwirwa bakirengagiza. Ntabwo babwirwa ubutumwa ngo bamenye ko ari igihe cyabo cyo gutabarwa ngo bahindukire. Nicyo gituma nabo bazahagara mu rukiko rw'Imana igacira umuntu wese urubanza nk'uko ijambo ry'Imana ritubwiye ngo Imana ihamagaye isi ihamagaye abaremwe bose uhereye aho izuba rirasira ukageza aho rirengera kugira ngo ucire umuntu wese urubanza rukwiranye n'ibyo yakoze. Bene data, dukwiriye kwibaza ku by'urwo rubanza duhereye mu itangiriro ukageza kuri uyu munsi bigatuma duhindukira tukitandukanya n'ibyanduza tukitandukanya n'ibihumanya kuko umutima wacu niwo mucamanza uruta abandi bose
umutima wawe uragukebura buri munsi kugira ngo uhindukire ku mutima wana ushatse wahindukira ukumvira kugira ngo utazacirwa urubanza n'Imana ishobora byose kuko umutima wawe ugucira urubanza ugomba guhindukira ukava mu bidakwiriye maze ukumvira ubutumwa bwiza izina ry'Imana yacu nihabwe icyubahiro amen amen umutumirwa wacu umushumba arakoze Imana imuhe umugisha ku ijambo ryiza atugejejeho rijyanye no ku rubanza wumve wowe udukurikirana ku murongo kuri channel Ijwi TV wumve ko nyuma y'ibi y'ubuzima hari urubanza ese twakora iki kugira ngo uyu munsi wa none uru rubanza tuzabashe kurunyura kurutambukamo amahoro reka tubaze umutumirwa wacu uri kuri mikoro ya kabiri Yesu nashimwe turi ku ijambo urubanza urubanza uzabaho kandi rwashyiriweho abantu cyangwa se abana b'abantu Uwiteka ategeka no kubaza inkuge uyu munsi ziyo nkuge ni agakiza Yesu nashimwe ngo iyo nkuge ni agakiza zo dukwiye guhungiramo kugira ngo duhungege rwa rubanza ariko n'ubwo bwo bimeze bityo nubwo rero gucirwa bimanza kubana n'abantu banze dukumvira gusa Imana idufashe kandi Imana Imana idufashe kandi Imana itwigishe nubwo bwo hariho urubanza hariho no kuzatsinishirizwa Yesu yaje kugira ngo dutsindishirize kuwemeye kuwemeye kumugarukira kugira ngo dukure kuri rwa rubanza ariko urubanza aza bwo ruzagumaho kuko kubabaye ibigande n'uyu munsi hari imanza aho ni ku isi noneho urwango igihe kizarangira iyi si irangire habe urundi rubanza n'urwanyiringa b'Imana ariko Yesu aracyahagaze ateze amaboko kugira ngo wemeye amutsindishirize rero turacyafite amahirwe kuko ntekereza ko urubanza iyo ururi imbere aba ari ibibazo uba ufite imitima ibiri gutsinda cyangwa gutsindwa ariko twe dufite amahirwe kuko dufite udutsindishiriza kandi aracyari ku ntebe imbabazi kategeye amaboko uwo ari we wese waza amugana kugira ngo abashe kumutsinishiriza muri rwa rubanza murakoze Uwiteka Imana waduha n'umugisha umutumirwa wacu uri kuri mikoro ya kabiri Imana imuhe umugisha avuze kuri uru rubanza nawe uri kudukurikirana wumve ko uru rubanza ruragutegereje kandi nanjye rurantegereje reka tubaze rero umutumirwa wacu uri kuri mikoro ya mbere agire icyo ngira kubwira ubwoko bw'Imana buri kudukurikirana icyo bakora kugira ngo urubanza bazabashe kurutambuka amahoro ni karibu bakoze cyane icyo mbabwira nuko twahawe inkuge tugomba kwihishamo iyo nkuge ni amaraso Yesu yaviriye i Golgota kugira ngo abere inshungu abamwizera bose umwizera ntazakorwa n'isoni ariko utamwizera we yamaze gukorwa n'isoni amen haleluya amen iki ijambo ry'Imana ridukangurira ni ukugira ngo duhungire kuri Kristo kuko niwe murwa w'ubuhungiro abakera bubakaga imidugudu y'ubuhungiro bakayihungiramo tubibona mu Barewi tukabibona mu Kubara ariko igihe cy'imperuka twahawe indi nkuge ariyo gakiza k'ijambo rya Yesu dukwiriye guhungira muri Kristo kugira ngo dukizwe ibyaha byacu nta n'umwe utababarirwa wariye Sawuli nawe yakubabarira wariye abati wanjirije bakoze ibyangwa n'amaso ye nawe agutegeye amaboko yagiye ku musaraba kugira ngo umutabaje wese amubere ubuhungiro nta handi twabona ubuhungiro keretse muri Kristo wenyine amahanga yose indimi zitari zimwe abaramburiye amaboko kugira ngo nibamwemerera abatabare ahagaze ku rugera komanga
aravuga ngo umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura urugi nzinjiriwe dusangire. Amen. Amen. Mushumba arakoze ku muguro atanze munyemerere rero uyu mwanya abakuba dukurikiye abatumirwa bacu twongere tubahe umwanya kugira ngo ushaka ubujyanama udukurikiye ushobora kumukenera akakugira inama ku bijyanye n'ijambo ry'Imana ku bijyanye n'uyu munsi w'urubanza. Reka rero twakire umutumirwa wacu uri kuri mikoro ya kabiri kugira ngo atange kontakite abashaka kumukenera abagira inama ni karibu. Yesu nashimwe. Nibuze mbere nitwa Ndizeye Emmanuel ndu umukristo mbivazi na telefone yanjye ni 0719 1965 97. 0719 1965 97 cyangwa se 1997. Imana iguhe umugisha. Imana iguhe umugisha. Reka twongere twakire umushumba umutumirwa wacu kuri mikoro ya mbere kugira ngo nawe atange kontakite abashaka ubujyanama kugira ngo nimero bazajya bamuhamagara. Nomero yanjye ni 0788 24 83. Imana iduhane umugisha. N'ubundi reka twakire umutumirwa kuri mikoro ya mbere adushyire imbere y'Imana dusoza uyu mwanya. Karibu ushomba dusengere. Turagushimye mwami Imana yacu, turagushimye kuri Imana yo kwizerwa no kwiringirwa, witeguye kugororera buri muntu wese ukora ibyiza uhereye ku munyamahanga ukageza ku Muyuda ndetse no ku Mugiriki. Nta n'umwe wirengagiza iyo agutakiye akaguhungiraho izina ryawe yawe icyubahiro. Amen. Washyize amahano hejuru mu ijuru ushyira ndetse no mu isi kugira ngo umuntu wese wumva ijambo ryawe agashaka ubuhungiro umubere ubuhungiro kandi umubere ubwugamo. Mucamanza w'abari mu isi, gira neza abagushaka n'abagutegereza, tabara abagutabaza, urengera abatagira kirengera, abari mu nzu z'imbohe nabo babere ubuhungiro, ubatabare igihe cyose baciye bugufi bakagutabaza. Dusabye mbyingingira mu izina rya Yesu Kristo aducunguye. Amen. Hanyuma tubagezeho iri tangazo, mukore subscribe kugira ngo ijambo ry'Imana rigere bagereraho igihe, mukore share, mukore like, kandi mujye mwoherereza abari ku migabane itandukanye, imigabane uko ari itandatu igize iyi si, mujye mushayaringa ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni ingenzi mu buzima bwa buri munsi. Shalom.